So nizere yuko umeze neza. Yes, nibyo, kuri screen yawe uri kubona video. Uyu munsi tuze kureba ukuntu wareba video wibereye ahandi hantu, nk'uko nguko uri kubibona nyine. Uri kubona nibereye muri application, ni kuzamura kandi video ndi no kuyireba. Nimba wumva nawe aka kantu gakunze, nturebe kuri iyi video, manzi uyirebe uyirangize, manzi urebe n'ukuntu byakorera no kuri WhatsApp, wajyaho ahandi hantu aho ariho hose video irimo, nta kibazo kabisa. Iyo uribaza ngo bimeze gute, application ibikora ni iyihe? Si ibi bintu bigenda gute, bifungura gute? Umunsi rero tuje kubireba cyane. Aka kantu ni keza cyane, nanjye kama karamabuye kabisa. Wana nabishatse wanayimanura hano hasi cyangwa ukayinjizamo mo imbere. Uri kubona nyine nayinjije, nayisunitse igeramo hariya, nta kindi. Rero ahantu hose wayishaka wayishyira mu nguni ushaka, ubishatse wayishyira hejuru cyangwa ukanayimanura nk'aha. So rero nta kindi tuje kureba, reka mbereke application iyi ibikora, mbereke nuko bikorwa. Application nta yindi, ni iyi ngiyi, ni iyi ngiyi uri kureba, nta kindi. Rero nimba uyifite, yitwa Video Lite. Yes, genda uyidownloadinge kuri Play Store, biraza gukunda. Ahantu hitondera, umanza urebe neza, yinjiremo. Rero nimba uyifitemo iraza gufungwa. Ntabwo njyewe nari nyifitemo, yari yarafungutse, ariko nyine ntabwo birakurushya, ni akantu ugenda ufungura buri murongo, uraza kubibona. Niba ari ikibazo musobanuzi, uri kubona ko ama application uri kubona, uri kubonaho YouTube n'izindi application uri kugenda ubona. Urabanza ugafungura data kugira ngo uri kumva nyine kuri YouTube, ntabwo wajyaho utafunguye data. Ariko uba waciye muri iki cyumba, uri kubibona YouTube ngiyo. Reka tuyigeho turebe video iri bugere mu byumba gute, ndayirebera ahandi hantu gute? Nibyo bintu tuje kureba. Rero sasa rero YouTube uraza ukayinjiramo gutya, ugategereza akanya gato, ntabwo biba biri butinde. Yes, ugategerezaho gato, bahita ihita ifunguka nk'ibisanzwe. Uraza ugahita ubona amavideo wajemo nyine nk'ibisanzwe, nta gihinduka. Igihinduka ni uko nyine video ukupa igasigara mu application, wabishaka ukayikuramo. Iyo uyikanzeho kabiri uhita ubona aho gukura. Uri kubona video ngizo, turebe iyihe nkakirimo iriya ndirimbo, ariko iyi ya Chriss Eazy. Nawe nyimba ufana Chriss Eazy wabimbwira, njye ndamwemera kabisa. Abafana ba Chriss Eazy nanjye ndiwe. Yes, dutegereza bigafungukaho gatoya. Indirimbo dore ngiyi. Ni gute ndabikora kugira ngo bigere mu application n'ahandi hantu hose nshaka? Nta kindi, uraza hano kuri aya mabuto aya ngaya uri kubona nyine, aya ngaya uhinduriraho ikintu ugiye gusubira inyuma. Uraza kuri iri buto, ntabwo uza gukore kuri iri rya mbere, iri ngiri risubira inyuma. Nta nubwo ukora ubundi, ukoraho kabiri wihuse, inshuro ebyiri wihuse, videwo iza. Ntabwo ukora nk'uku nguku ngo imanuka aha, ahubwo wowe kanyagarike umanze wumve ahantu muhitondere, ahantu muhitondere. Reka maze nyihagarike wumve neza. Uraza gutya, uhita ukupa inshuro ebyiri wihuse kuri iri buto ryo hagati, inshuro ebyiri, ariko ubikore neza witonze, inshuro ebyiri nk'uku nguku. Dore ya ndirimbo, dore ngiyi mu application. Uri kubona ndi kureba ikintu nshaka. Se winjiye mu kindi cyumba wowe videwo yagumaho? Reka turebe videwo yagumaho gute. Uri kubona kuri WhatsApp bishatse wajya ukanacata wana kubona. Dore aha ntawe ushatse wanacata kabisa. Ahandi aho ariho hose, aho wajya hose byakunda. Application nta yindi, niyo ngiyo. Ubishatse wambaza.